guteza imbere ubuzima bwite ni ingingo ifite ireme cyane mu buzima bw'abantu benshi bari mu myaka yabo ya 20. Ibi ni ibihe byo kwiyubaka nk'umuntu mukuru, ushaka uburyo bwo kwitwara mu bandi ndetse no kumenya ibyo ngibyo biguha icyerekezo cyiza mu buzima bwawe, hamwe n'izindi ntego zihambaye. Kwibanda kuri izi ntego mu myaka yawe ya 20 bizagufasha kugera ku bushobozi bwawe bwuzuye mu buzima bwawe bw'ahazaza. Ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gace tubagezaho byinshi ku iterambere rya muntu, personal development. N'umunsi wa none tugiye kubagezaho uburyo bwo kugira intego zo guteza imbere ubuzima bwite mu buzima bwawe mu gihe uri mu myaka ya 20 n'igihe cyose uzabugezeho. Yo bakusengereje kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire psychologist Bikers. Intego tugiye kubagezaho zishingiye ku bushakashatsi zagufasha guteza imbere ubuzima bwawe nubwo waba ufite imyaka iyo ariyo yose, kumenya ibiguha ibyishimo ndetse no kuba wowe kandi ukaba umuntu mwiza ushoboka. Ikintu cya mbere ni ukumenya ibyo uha agaciro by'ingenzi. Ibyo uha agaciro cyane nibyo bigena uko ubuzima bwawe bwubakwa, bituma ugira icyerekezo cy'uko ushaka kuba ndetse no kumenya uko witwara mu bandi n'isi gukikije muri rusange. Urugero, ese ukuri ni kimwe mu bintu wubaha cyane cyangwa se ubunyangamugayo bwawe urabubona? Ni byinshi witeguye gutanga se kugira ngo ukomeze kubigira muri wowe? Byose ni ibibazo ushobora kwibaza mu kumenya ibyo uha agaciro cyane by'ingenzi muri wowe. Kumenya ibyo uha agaciro cyane hakiri kare bifasha kandi mu gihe cyo gufata ibyemezo. Niba uzi icyo uhagazeho n'aho ujya, ntuzajya upfusha igihe cyawe n'ingufu zawe zose ubusa. Ibyo uha agaciro si ibintu byoroshye gutekerezaho, ariko burya iyo wabisuzumye neza ibisubizo biraho ngaho ngo ubitore. Dore inzira rero zo kumenya ibyo uha agaciro by'ingenzi cyane. Andika itangazo ry'icyerekezo cyawe bwite. Iri tangazo rigomba gusobanura ibyo uha agaciro cyane cyane n'ibyo wubaha cyane. Muryango se, urukundo, kwerekana se mu by'ubugeni, gutanga umusanzu ku kintu ukunda se, ibi byose ni ibintu ushobora gushyiramo ingufu kandi bishobora no kugenda imirimo ukora ndetse n'uko ukoresha umwanya wawe w'ikiruhuko. Hitamo kandi uko ushobora gushyira mu bikorwa ibyo uha agaciro. Andika urutonde rw'ibyo uha agaciro hanyuma utekereze uburyo wabishyira mu bikorwa mu buzima bwawe. Ita neza kuri ibyo bikorwa byaba iby'ingenzi n'ibikomeye uko ushoboye. Jya kandi wandika mu gitabo cyawe. Isuzume ku byabaye mu buzima bwawe bwashize, maze ushyiremo isomo ry'ubuzima wakuye muri byo, hamwe n'ibyo waha agaciro muri byo wamenyeye mu byo waciyemo. Indi ntego wakwiha ni ukumenya ibyo ngibyo biguha ibyishimo. Gusuzuma ibikunezeza mu buzima bwawe ni intego nziza cyane ushobora kuba wagira mu myaka yawe ya 20. Bona ibyishimo ntibikongerera gusa ingufu, ahubwo binakomeza ubudahangarwa bwawe ndetse yewe bigafasha umubiri wawe kwiyubaka mu buryo bw'ibanze nyuma y'ingaruka z'umunaniro w'ibyo ucamo buri munsi. Gusa iyi ntego si iy'abantu bari mu myaka ya 20 gusa, n'abandi birabareba. Inkomoko z'ibyishimo byawe zizahinduka kugenda ukura nk'umuntu, bityo ugomba gusuzuma iyi ntego buryo uko ubona bibaye ngombwa. Ibyishimo bino biguha bishobora guhinduka uko ibihe bihinduka. Niba ubona rero ibyo byishimo bihinduka, ni ingenzi cyane kumenya ibyaguhaye ibyishimo muri icyo gihe. Dore rero inzira zo kugera kuri iyo ntego yo kumenya ibiguha ibyishimo mu buzima. Ibuka ubwana bwawe. Ni ibihe bintu byaguteye ibyishimo cyane? Ni ibihe byibukwa byiza wibuka? Ibyo bintu byinshi rero biracyashobora kuguhesha ibyishimo n'ubundi. Bityo rero niba utarabishyira mu buzima bwawe uyu munsi, ushobora gutekereza kubishyiramo. Bakandi umuntu ufite ubuhanga bw'ubuhanzi, kubera ko kwerekana ubuhanzi kenshi bituma ugira ibyishimo, yaba ari mu myidagaduro y'ubugeni cyangwa se umuziki, kwandika cyangwa se gukina ikinamico ndetse no gutera urwenya. Ugira igihe cyo gukina, kugerageza ibintu bishya ndetse no kureba ibyo wishimira mu buzima. Vugana kandi n'inshuti zawe, reba ibyo bibakwa neza, gerageza bimwe mu byo ukunda. Niba ushobora kugerageza nabyo bikore wowe ubwawe. Gerageza kandi ikintu gishya buri munsi cyangwa se nibura buri cyumweru. Ibyishimo bishya bishobora kuva mu bintu bishya, kandi niba uri kugerageza ibintu bishya buri gihe uzabona ibintu byinshi bikunezeza.
Indi ntego y'ingenzi ni ukumenya imbaraga zawe n'ubumenyi buke bwawe. Imyaka yawe ya 20 ishobora kuba igihe cyiza cyo kwimenya, by'umwihariko kumenya imbaraga zawe n'ubumenyi buke bwawe. Ubumenyi bufite akamaro gakomeye cyane kuko buzagufasha kwibanda ku bintu by'ingenzi mu buzima bwawe. Kumenya imbaraga zawe kandi bishobora kugufasha kubikoresha neza. Urugero, ushobora gushaka akazi kazakugirira akamaro cyangwa se kwibuka imbaraga zawe iyo ukeneye gusaba ibyo ukwiriye mu mubano cyangwa se mu kazi kawe. Ku rundi ruhande, kumenya ubumenyi buke ufite biguha ubumenyi burushijeho ku bintu bishobora kugukoma mu nkokora. Dore rero inzira yo kumenya imbaraga zawe ndetse n'aho ufite ubumenyi bukeye. Gerageza ibintu bishya, reba ibikorohera, hanyuma urebe uko ushobora kuzamura ubumenyi bwawe. Ibande kandi kuri ibyo biguhangayikishije, havuta bireka, ahubwo emera ko izo ngeri z'ubumenyi ushobora kugorana, hanyuma ukore uko ushoboye kose kugira ngo ugere ku rwego rw'ubumenyi bukenewe kuri izo ngingo zose cyangwa se ibyo bintu bikugora. Ukomeze kwibanda ku mbaraga zawe. Shaka kandi amahirwe mashya yo gukoresha imbaraga zawe. Ibingibi bishobora gusaba kugerageza inzira utari waratekerejeho mbere, nko kujya mu kazi cyangwa se kwimenyereza akazi mu gice utari warize neza, cyangwa se bishobora no gufata indi nzira yo gukundana n'umuntu utari ufite muri gahunda ariko ugushimisha cyane kandi ntaguhangayikisha. Gira umwuka w'ubushake bwo kugerageza ibintu bishya maze wirebera uko uzitwara muri byo. Indi ntego y'ingenzi ni ugufata icyemezo cyo kwita ku buzima bwawe. Kwibanda ku kwita ku buzima bwawe mu myaka ya 20 bishobora kuba ikibazo ngorabahizi, ariko nyine cy'ingenzi gufata igihe cyo kuryama neza, gufata indyo yuzuye, gukora siporo ya buri munsi hamwe n'ibindi bikorwa byo kwita ku mubiri wawe bishobora kuba ingorabahizi igihe ufite gahunda nyinshi mu muryango, mu masomo cyangwa se mu kazi. Ariko kwirengagiza kwita ku buzima bwawe bishobora nabyo gutuma ugira ibibazo cyane ku buzima bwawe bwo mu mutwe ndetse no ku mubiri muri rusange. Kwita rero ku buzima bw'amarangamutima nabyo ni ingenzi cyane. Menya neza uburyo bwo kwihanganira ibihe bigoye ndetse no kwitoza ingeso nziza zo guhuza n'abandi ni ingenzi cyane mu gufasha cyane kugera ku byo wifuza mu buzima. Bishobora kukugwira uko ugenda ukura. Urugero, kwirengagiza kwiga uburyo bwo kumvikana neza n'abandi mu myaka yawe ya 20 bishobora kuzana amakimbirane y'imivandimwe n'ibibazo byinshi byo mu mutwe mu myaka yawe ya za 30. Nubwo rero bitaragera, ni byiza kubyitaho hakiri kare. Gusa amahirwe hari inzira zo kugera kuri iyi ntego yo gufata icyemezo cyo kwita ku buzima bwawe. Kurikiza gahunda yawe, koresha ibikoresho bitandukanye nka Google Calendar, hanyuma ushyireho gahunda yo kuryama, gukora siporo ndetse no gufata amafunguro. Nkuko ujye ushyiraho gahunda zindi ufite mu buzima bwawe bwa buri munsi. Hindura gahunda zawe zindi niba utabasha kubona umwanya wo kwita ku buzima bwawe bw'ibanze. Fata kandi umwanya wo kuganira n'abantu b'ingenzi mu buzima bwawe. Reba niba ubonana n'abaguhumuriza kandi bakunezeza mu buzima, hanyuma unamenye igihe cyo kureka umubano babashe. Kwiga kwirinda abantu bagutera guhora wigunze ni kimwe mu by'ingenzi cyane byo kwitaho cyane ku buzima bw'amarangamutima yawe. Shaka uburyo kandi bwo gukora siporo wishimye. Kureba ibyiza bifatika ku mubiri ndetse no ku mutima bigenda bituruka mu mikino ngororamubiri. Ibi ngibi ni ingenzi cyane kubiha agaciro, kandi gutangira hakiri kare bizatanga ibyiza byisumbuyeho uko uzajya ugenda ukura. Gerageza kwitabira amasomo n'imyitozo hamwe n'inshuti zawe ndetse n'ibikorwa by'umubiri bigenewe umuntu ku giti cye, kugira ngo urebe ibyo wishimira, hanyuma ushake uburyo bwo kubikora buri gihe. Menya uburyo kandi bwo kuganira neza mu gihe hari amakimbirane mu mubano wawe. Ibande ku ruhare rwawe mu makimbirane maze uhindure ibyo ushoboye. Igishe uburyo bwo kuvugana neza kandi ugerageze kureba mu maso y'undi muganira igihe mwakimbiranye. Biragora kugira buri muntu inshuti yawe magara,
ariko gerageza gukoresha imibanire yawe kugira ngo wiyubake uko bishoboka kose. Indi ntego y'ingenzi cyane mu buzima ni ugusuzuma ibyo biguha icyerekezo. Kumenya ibyo biguha icyerekezo mu buzima bwawe ni intego ifite ireme rikomeye cyane kuri buri wese mu myaka iyo yose. Iyi ntego ifitanye isano no kugira ibyishimo ndetse no kwishimira ubuzima bwawe mu buryo butandukanye. Mu by'ukuri ubushakashatsi bugaragaza ko kugira icyerekezo mu buzima bifitanye isano no gusaza neza. Ubushakashatsi ku ishimwe ry'imikorere myiza bwerekanye ko ubuzima bufite icyerekezo bufite amahirwe yo kuguha ibyishimo byimbitse kandi birambye. Hanyuma abagaciri imirimo yabo kandi bagahuza ibyo bakora n'iby'ingenzi kuri bo, hamwe nabo bumva ko ibyo bakora bifite akamaro, bagira ibyishimo byinshi kandi bakishimira imirimo yabo kurusha abandi. Ibi ngibi rero birashoboka cyane mu kazi ariko kose. Hari inzira kandi yo kugera kuri iyo ntego yo gusuzuma ibyo biguha icyerekezo mu buzima. Kwitanga ku gikorwa ukunda cyane ni ingenzi cyane. Kwitangira igihe cyawe ku bikorwa wumva ufitiye urukundo birafasha cyane. Ubushakashatsi bwerekanye ko kuba mwiza ndetse no gutanga ku bandi bishobora gutuma ubuzima bwawe bugira icyerekezo. Tekereza kandi ku bintu byatuma isi iba nziza cyane kurushaho. Reba icyo wakora kugira ngo ubigiremo uruhare. Isuzume kandi uko akazi kawe gashobora gufasha abandi, nubwo waba ubasetsa cyangwa se ukabatera akanyamuneza nta kibazo. Ibuka ibi ngibi igihe ujya ku kazi. Jya wibuka ko akazi kawe gafite akamaro gakomeye. Ndibungana ku musozo, ibi byose bishoboka cyane no mu buryo witwara ku bandi mu buzima bwawe bwa buri munsi. Burya ngo gusekana n'umuntu mutaziranye nabyo bishobora kuba ikintu cyamunezeza kandi nayo bikagufasha kugera ku ntego zawe wifuza. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Ni mu gace tubagezaho iby'iterambere rya muntu, personal development. Iyo bakusanyirije kandi babagezagaho ndi Muhire psychologist. Niba wakunze iki kiganiro kora like, kora subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu ndetse ujye uhita ubona video tukishyiraho. Wibuke kandi kudusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Ndabibutsa ko tubahuza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe n'imibanire, abatherapist. Ukeneye kugira uwo muvugana watwandikira unyuze kuri adresi tuba twatanze aho hasi. Ikiganiro cyacu cyo nakagaruka naho ubutaha.